Abasenga TV, kora subscribe. Dutangire mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, kandi rwose tuze kurebera hamwe aya makuru yose nk'uko bikurikiranye ku murongo. Wiringoma, Donald Trump n'intambara ya Ukraine n'Uburusiya, Kenya bakomeje kuraswa amaguru. Nizere ko mwese mudukurikiranye mwamaze gukanda subscribe, like and share, tubane muri iki kiganiro kigufi. Koloneli Wiringoma yari umuvugizi cyangwa se umuvugizi wa M23. Ibyo bintu murabizi neza. Uyu munsi nawe bikaba kuvugwa yuko ashobora kuba yafunzwe. Wakibaza ngo mbese M23 nayo ishobora kuba yacitsemo igikuba. Ibyo ngibyo ntabwo twita tubyita igikuba, kubera yuko bariya ni abantu bafite amahame n'amategeko n'amabwiriza bagenderaho muri gahunda zabo za buri munsi mu kazi kabo. Nubwo leta ya Kongo iwita umutwe w'iterabwoba, ariko bafite amahame bagenderaho na gahunda zabo bakoranaho bombi. Ikindi rero, uyu Wiringoma ntabwo yafunzwe nyine, n'abandi bagera kuri 3 bashobora kuba bafunganywe. Ibyo bintu byose nibyo tugiye kuba twarebaho. Impamvu yabyo ni iyihe? Ese kuba Wiringoma yafungwa hari icyo byahungabanya ku mutwe wa M23? Ushobora kuvuga ati yego, uransubiza muri comment, cyangwa se ukavuga ati nta nicyo byahungabanyaho kuko ni ibisanzwe, n'abajenerali barafungwa ejo bagafungurwa bagasubira mu kazi. Biriya ni ibintu bibaho mu gisirikare. Ariko noneho nk'uyu mutwe ukibaza ngo mbese utangiye gufunga abantu nk'aba ngaba byaba bimeze biti? Wavuga ati byanga byakunda nawe watangiye gucikamo igikuba. Oya, nta gikuba cyacitsemo, nta n'ikintu buriya cyabaye kirenze, uretse ko ari kwa kundi amakuru aza abantu bakayasamira hejuru, byagenze gutya na gutya. Yego, kuba byanayaye nabwo ubwabyo ni amakuru, ariko kuba ari amakuru ntabwo ari amakuru nkoresheje ijambo yaciye nk'umurizo. Oya, ahubwo byose uko bigiye kuba bijyakurikirana. Buriya muri diplomasi ya M23 hari uko amategeko n'amabwiriza biba bigenda bihanahana. Niba hari ibyo Wiringoma na bagenzi be bashobora kuba barenzeho, rero ibyo bintu bagira gute? Barabijyana hariya. ashobora kuba batanamufunze aho bamubwira ati bugiye hariya tuba tuganire nawe kuki ibintu wabikoze gutya na gutya, nk'umuntu twahaye umwanya ku ntebe imeze gutya na gutya. Reka rero ibyo ngibyo bakaba bagira ibyo babiganiraho, ariko mu makuru ahari ntabwo ari byacitse kuba umusirikare yafungwa cyangwa se yajyanwa hariya akagira ibyo abazwa. Ahubwo twongere twikomereze kandi tugaruke kuri iyi kudeta yapfugene nabivuzeho kare, y'umujenerali wahoze ari inshuti ya Tshisekedi Chilombo. Yari inshuti ye cyane ikomeye. Wakibaza ngo mbese kare naje kuvuga ngo mbese byaba byaje kurangira kuriya gusa? Oya, ahubwo byanga bikunda hari n'abandi bantu benshi bashobora kuba babirimo. Ariko nanone kudeta ukibaza ngo se yapfa guterwa gutyo gusa nta mpamvu yabiteye? Ese uriya umujenerali Chiwewe yaba yagiye gutera kudeta ntawe yabiganiriyeho na n'indi kipe imuri inyuma? Ibyo bintu ntabwo bishoboka yuko bishobora kuba byabaho. We ntabwo yabyuka ngo arote avuge ngo ngiye gutera kudeta. Ibyo ntabwo bishoboka, nta n'uko bibaho. Ahubwo buriya inyuma ye cyangwa mu bitugu byiwe hari abandi bantu yasizeyo. Twumvise ko hari n'abandi bafunganywe nawe, ariko abo bantu bose niyo baba 3 cyangwa 5 ntabwo bishatse ko aribo batera kudeta bose. Buriya niba yari umujenerali afite wenda nka batayo, yari muri inyungu ati genda ukora ibi ngibi gutya na gutya, niwe uri ku ruhande rw'umuheto urabura imbere, natwe turaza tukuriyeho. Ahubwo ukibaza ngo ukibaza ngo mbese Tshisekedi niba atangiye guterwa kudeta n'abajenerali bari inshuti ziwe, ntacyo akwiye kuba yabonamo mu buryo yahindura imiyoborere yiwe na diplomasi yiwe kugira ngo byose bibe byarushaho kugenda neza. Ibintu byose ubyitegereze neza, kubera ko ushobora kubyuka muri iki gitondo ugasanga hari ibindi bintu byagize gute byahindutseho. Muri uko guhinduka ugasanga ya kudeta ndetse hafashwemo n'abandi bantu benshi bari kumwe nawe. Nakaza umutekano uraza gusanga hari ibindi bintu bishobora kuba byagize gute biriho kandi byagomba kuba byakozwe. Nibyo ntabwo byabura
mu makuru y'ubusesenguzi haba harimo n'ibindi bintu bigenda bigaragariramo, kandi ukaza gusanga ari nako kuri kwari guhari, kuko Kibobe ntabwo yaratwe gutera kudete wenyine ngo ayishobore, hari n'abandi buriya. Ndetse buriya byanga bikunda ejo cyangwa ejo bundi mushobora kumva ngo yaratewe inkunga cyangwa se yarari inyuma n'umutwe uyu n'uyu. Hari imitwe myinshi cyane, kandi yose ishaka ubutegetsi, yose ishaka amabuye, yose ishaka agaciro ka Kongo. Nibyo ibyo bintu byose wabitekerezaho, ukabireba, ukabyitegereza, kandi ni nako bihagaze. Ikindi kintu dushaka kuvugaho hano umurenge, hano na Bukavu mu rusengero mu ofisi imwe avuga ati byanga byakunda mwitegure, ntabwo bishobora kuba byabaho. Ni amagambo yavugiwe mu rusengero. Ubwo rero nayo ushobora kuvuga ngo mbese Bukavu bimeze biti. Icyo bishatse kuvuga ni iki ngiki: i Bukavu na hano mu Banyamurenge hariyo intambara, nk'uko nakomeje kubibabwira, kandi hariyo n'abaturage b'Abanyamurenge bari hariya bashaka kuba twitangana iwacu, aha ntabwo twahava gutya na gutya. Wewe bari mu rusengero avuga ati ntimugire ubwoba, biriya tuba twarabirangije, nta bandi bantu badukura aha ngaha. Ubwo bifatanyije na M23 bishatse kuvuga ko yuko nta muntu wabakura hehe i Bukavu. Ibyo bintu byose rero ubyitegereje neza waza gusanga nabyo hari ikindi kintu kibihatse. Mbese wavuga ngo imbere gatoya i Bukavu ntabwo M23 yazahava, byaba bimeze bite byo? Ukibaza ngo mbese leta ya Kongo, aba Banyamurenge bifatanyije na M23 bose kandi abakongomani, ni kuki batakumva ubusabe bwabo? Ese ni kuki leta itashyiraho amabwiriza anogeye impande zombi, abaturage bose bakagira gute, bakabana mu mahoro, bakareka kwicana, bakareka kumarana? Ko mwumvishe yuko hari n'amakuru nyirimo gutohoza yuko Wazalendo ejo bundi yagiye kwiba inka zabo, igahura n'ingabo z'Abarundi nabo bakazibambura. Nta makuru abasekeje cyane ari aho ngaho nyine ari ku mihanda. Yego, rero ibyo bintu byose wabyitegereza ukavuga ati hari icyo bishatse kuba byavugaho. Reka twigarukire gato mu Basage cyangwa se kwa Museveni. Museveni muzi neza ko yafunguye umupaka umaze hafi imyaka igera muri 5, ndumva ari hafi aho ngaho imyaka 5. Iyi mipaka wabunagana ndetse n'indi mipaka yose yegeraho imivuduko yafashe, mwagiye mubona amavideo agiye atambuka, agiye ntabwo nayabashyiriraho bitewe n'impamvu ko amavideo batarayanjye, ariko amavideo mwajya muyabona abaturage bishimye bikiri gutya, na disikuru ziravugwa. Ese gufungura umupaka wabunagana hari icyo byahindura? Hari n'ikindi kintu bivuze kuri M23? Ese ko byagiye bivugwa yuko Museveni ashaka kuba afashe M23 mu gihe intambara irimo gututumba ku buryo bukomeye, akaba yafunguye imipaka, yaba ashaka korohereza bamwe kwambuka, yaba ashaka korohereza M23, yaba ashaka kugira gute? Umupaka yagarutsweho cyane cyane ni uyu nguyu wabunagana. Uyu mupaka mu kugarukaho kwawo hahurira ihuriro ry'abantu benshi, bese abantu birishimiye ko gufungurwa kwawo, ariko kandi mu mboni yanjye ibi nabyo hari ikindi bihatse imbere. Aha ngaha muzabireba, ibi ngibi muzabibonesha amaso mu gihe intambara yakomeza gake kidogo. Ibiganiro by'amahoro mu gihe bitahabwa agace bagakomeza intambara, muzabona ikira mipaka ifunguriwe. Kuki Museveni atayifunguye mbere hose? Ese mu kuyifunga yafunzwe gute? Byari byagenze gute? Kuki ifunguye umunsi wa none? Kuki itafunguwe mu mezi ya mbere mu 23 ifata za Goma, za Bukavu? Kuki itafunguwe ikaba ifunguye umunsi wa none? Birimo kuvuga yuko Gisekedi amanuye ingabo nyinshi
amabi y'abacanshuro byose wakibaza ngo mbese kuki bitakozwe mbere yabo. Ikindi kintu byavuga ngo sadek irimo birahwihwiswe yuko ishobora kuba yagarutse muri Congo iciye i Burundi. Ayo nayo ni amakuru arimo kugenda ahwihwisa aho ngaho, ninza kubona source yuzuye ndaza nanga tuyasesengure tuyaganireho. Ariko si cyaba ari igitangaza kuba sadek yagaruka, kuko mwumvise neza ko bakigera muri Afurika y'Epfo baravuze ati byanga bikunda tuzasubirayo, ntabwo dutashye ubu nonaha. Rero ibyo bintu byose ubirebye neza ukabyitegereza uraza gusanga hari ikibazo gifitemo kuba iyi ntambara yagira izindi mbaraga, ari nako igira ingaruka mu karere ka Afurika y'Uburasirazuba, kuko impunzi zaba nyinshi, ibihugu byakongera bigatera bikongera bigasuganya ingabo, niko bimwe byishimira ibindi bikabivuga ati ntabwo bikwiriye, niko abaharanira amahoro bavuga ati byanga byakunda, ahangaha mwarengereye. Tugana ku musozo reka mbasabe, hari umuvandimwe wasabye sapoti kuri channel yo bitewe nuko channel yakoreshaga hari ibibazo yagize, ndagira ngo nze kwibashyiramo aho ngaho muri description, mugere mu joining mu muzamure nawe mumuga ubufasha ngayo ngukorera. Tugana ku musozo, munyemerere turebere hamwe Donald Trump wavuze ati genzi makazi ikintu bita amahoro, nzagarura amahoro, nzacyaha intambara nyinshi zikire cyangwa se ziveho. Ariko akigera ku buyobozi twari twiteguye yuko intambara ya Ukraine igomba guhita irangira nk'uko nawe bivugaga. Ibyo bintu ntabwo ariko byabaye. Intambara ya Israel na Gaza uyu munsi none Yesu nk'iciye bugufi bari mu biganiro muri Gaza. Twabonye Iran na Israel iyo ngiyo isa nk'icishije make bajya mu biganiro, impande zombi Qatar nabigizemo uruhare. Ariko uyu munsi none kuki intambara ya Ukraine itarimo kurangira? Impamvu yayo ni iyihe? Ese Donald Trump byaramunaniye ko intambara yarangira, abanje kuvuga ngo intwaro ndabanza nzihagarike mu bubiko bwacu byashizemo iki, ariko mwamaje kubona ko yatangaje yuko noneho agiye kohereza izindi ntwaro muri Ukraine, kandi mwabonye yuko drone z'Uburusiya zamaze gusenya ibikorwa byinshi zikica n'abantu hano mu mujyi wa Kiev. Ibyo bintu byose ubigitegereje ukabireba uraza gusanga intambara hano igiye kongera kubura hagati ya Donald Trump noneho na perezida w'Uburusiya ariwe Vladimir Putin. Ese Trump yaba yisuye ku kibazo cy'ikintu cy'amahoro yaratangaje, akaba agiye guteza intambara ku buryo bweruye, nawe akavuga ati noneho tugiye guhangana byeruye? Reka tubitege amaso ibi ngibi tubirebe, iminsi iraza kutwereka aho bigana n'aho bigenda. Tugaruka mu gihugu cya Kenya, Ruto rukomeje kuvuga ati byanga byakunda abigaragambya ni mubarase amaguru. Uyu muperezida usabira abigaragambya kurasa amaguru ntabwo bishobora kuba byamugiraho ingaruka. Ku meza usesenguzi reka turebe ingaruka ashobora kugiraho. Indi mana ashobora kutiyamamaza ngo agire gute abona amajwi yo kuyobora, keretse ubwo bibaye bya bintu byo muri Afurika amajwi tugira bagira gute bagiba nk'uko basanzwe bavuga ati twarayibye. Bwana Gisekedi kugira ngo ajye uko byagenze, ibyo mwagiye mubyumva. Ibyo bintu byose rero wakwibaza ngo ese igisubizo cyo muri Kenya nuko abantu bakomeza kuraswa amaguru? Imyigaragambyo ikomeje kuba myinshi, mwabonye amavideo amafoto abantu batwika imihanda bayihingamo kabiri, basenya ibikorwa remezo. Yego barimo barangiza, ariko nk'umuyobozi w'igihugu agashatse ubundi buryo ibintu bikemurwamo hatagize gute hatabayemo kuraswa amaguru. Reka mbashimire kandi nshimire abantu wese mwadukurikiranye mukaduha n'ubutumwa. Reka mbashimire mu bavuze mu mazina
nubwo bamwe ntabibuka neza nzakora karetse mbashimire neza, ariko Beatrice witonze n'uwitwa Philippe bose mwese mukomeze kugira amahoro y'Imana. N'abandi mudukurikirana mwicicikiye, icyo mbasaba nuko mukanda subscribe mugakomeza kubana natwe. Ibihe byiza kuri mwese, kandi mujoininge iyo channel nashyizemo aho ngaho hasi. Asante sana.